Ni kaza cyane mu kigaro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero ndagira ngo hanjye ibintu birindwi biba intandaro yo gutuma ingo nyinshi muri iyi minsi zisenyuka. Video iri kurangira ndaza gutanga inama n'icyo ushobora gukora kugira ngo ibi bintu mu by'ukuri bihinduke. Ni ikihe kintu wakora mu gutuma urambana n'umukunzi wawe aho kugira ngo ibintu byose bihite bisenyuka. Gushakana ni processes ndende cyane uba waraciyemo, kandi kugira ngo ugere kuri icyo kintu mu by'ukuri kiba cyaragufashe igihe kirekire, kugira ngo urambagize, kugira ngo ugere kuri uwo mukobwa ya cyangwa se uwo musore wabonye ukabona mu by'ukuri uranyuzwe. Kuri ubu ngubu muri kumwe nawe, noneho mwarashakanye, ya n'urugendo rurerure cyane mushobora kuba mwaraciyemo, imisozi, ibibaya, byose mwabiciyemo, ariko finalema mubona muri kumwe nawe. Uyu munsi murabona ko ibintu bitari kugenda neza, uri kwibaza n'iki gishobora kuba kibitera. Ndaguhereza ibintu mu by'ukuri bifatika kandi bigaragara, ingo nyinshi zihura n'iki kibazo kandi kukirwanya ugasanga biragoranye cyane. Ndaguha impamvu zirindwi zibitera ndetse n'ikintu ushobora gukora kugira ngo urugo rwawe rukomere, sibyo? Ikintu cya mbere ahangaha, niba usubije amaso inyuma ukareba uburyo wabanye na mugenzi wawe muri cya gihe cya fiancé cyangwa se muri boyfriend girlfriend, mwagiraga ibihe byiza cyane, aho buri muntu wese yababonaga kumva arabifuje cyane. Kuri ubu ngubu nakubwira ko ikintu cyajemo ikibazo gikomeye ari uko habayeho ikintu cyo guhararukanwa. Zaje teme wamubwiraga ntabwo ukizikora, ya SMS wahoraga umuha buri munsi wabigabanyije, za compliment wamuhaga buri munsi yuko yambaye neza, yuko ahumura neza, yuko asa neza, kuri uyu munsi warabihagarikije. Akenshi iyo ushatse kubaka urugo mu by'ukuri ukaba wifuza yuko urambana n'uwo muri kumwe nawe, ibi bintu byose wamweretse yuko uri capable yo kubimuhereza umunsi ku wundi, ariko kuri ubu ngubu biri kukunanira. Kumubwira je t'aime byakunaniye, kuba wamubyiye uti urasa neza, urabona ko uri kubigabanya cyane. So ibi rero ni intandaro, kuko uyu muntu icyo wamutoje uyu munsi ntabwo uri gukora, ntabwo uri kuguma ku masezerano wamweretse kandi ukanabyemera n'imbere y'amategeko n'Imana uti nzahora gutya, sibyo? Iyo uvuze I do, ibi byose ndi kubabwira, ibi bintu byose wakoze muri fiancé boyfriend girlfriend ubyemerera hariya imbere y'abantu n'abavandimwe, you know, ndetse n'Imana. So kuri ubu ngubu rero ikigaragara ni uko usa nkaho utakibiha agaciro cyane, akaba ariyo ntandaro muri makeya itangira kuzana ibibazo mu ngo. Ikintu ahangaha cya kabiri kizana ibibazo cyane mu rugo, sibyo? Usubije amaso inyuma, kandi turagenda tugaruka inyuma kuko niho byatangiriye byose. Uribuka uburyo wamusohoraga, uribuka mujya muri za Cadillac, uribuka umujyana muri za amatrip atandukanye cyane hirya no hino, mujya mu za France, mujya ahantu henshi cyane. Uyu munsi wamugejeje mu rugo, ibyo bintu byose byahagaze, sibyo? Cya kintu wamweretse muri makeya byari nko kumushotora cyangwa se byari nko kumu, you know, kumwereka ikintu kimuzana vuba vuba, then ugahita ukubitaho full stop. So iki nacyo ni ikintu muri makeya gikwiye kusubirwaho cyangwa se gukosorwa. Icyo wakoze kera ugomba kukigumaho kano kanya. Abenshi muricara mukavuga ati ya ndamusohora se musohora iki, nyamara usohoka buri munsi mukawuficho, sinzi uburyo babivuga mu Kinyarwanda, ya genda gutya na gutya, ugasanguriza Mombasa, ugasanguriza muri Kenya, ugasanga uri ahantu henshi cyane, you know, ufite abantu iruhande aho ngaho, nyamara wa wundi mwajyanye muri bya bihe, you know, bya bihe uko byari bimeze urabyibagije, aho kugira ngo umuhereze your chance yuko wakongera, you know,
kugarura ibihe bya kera urabimwemeza mu kuba rero wahagaritse gusohoka nkuko wari byari bimeze mbere ikimwe mu bintu nabyo bizana ibibazo sibyo onda mutwara mu kabari se turagura ibishyimbo gute turagura you know ibi nibi gute mu rugo you know nyamara na amafaranga makeya cyane iyo wicaye ugatekereza uti ziriya nshuti zanjye turagenda tuspendinge ya narangije guhembwa ndaspendinga byose ariko usohora uwo muntu wasize mu rugo ni ikibazo gikomeye cyane so iki ni ikintu navuga yuko cyagufasha cyane mu gutuma urugo rwawe rukomera ugize iyi habitude yuko wagumya ugasohora umugore wawe aho kugira ngo ufokasinge n'abantu bo hanze nushaka gushora ikintu uzagishore mu mugore wawe ya uzashore ikintu imari ikomeye ya mbere yo gushora dari kujya gukora saving muri banki anzu saving uwo mugore wawe niba ushaka kugira ngo urugo rwawe rumere neza ya so making a sure yuko umufata neza nkuko byari bimeze mbere sibyo iki ni ikintu nakubwira yuko abantu benshi cyane usanga yuko bababaye o tukira abafiye tukira abasore twarasohokaga twajya kurya ibintu hirya no hino za brochette ibintu nk'ibyo ariko kuri ubu ngubu ntabwo bikibaho icyo rero ni ikintu cya mbere gituma ingo zisenyuka ukwiye gupenga attention n'utu detaye dutoya ariko dushobora gufata indi ntera nyinshi cyane mu gutuma urugo ruhita rusenyuka so making a sure yuko umufata neza uwo muntu wawe ya ikindi kintu ahangaha gituma ingo nyinshi zisenyuka ni ukuba wirekura wirekura cyane kabisa narugezemo ni wanjye ya ntacyo nakora ntacyo nakora kibagiza bya bihobanye wa muntu kera niko akikubona icyatumye akuzaho nuko hari ikintu wakoraga cyamukururaga cyane kuri ubu ngubu ukaba wabyirenganyije you know ntago ukiyitaho nkuko byari bimeze mbere you know narabyaye ya afite abana hariye nanjye ndahangaha you know azamfata ukundi ya hari abandi bari hanze bashobora kuba bigaragaza nk'uko wigaragazaga mbere sibyo abantu ni abantu bashobora no kugwa mu mitego myinshi cyane so umenye kwiyitaho nk'uko byari bimeze mbere ukiri umukobwa you know ntibihagarikire aho ngaho nawe musore niba uzi neza yuko wateruraga ibyuma ufite you know ahangaha si wo mwanya wo kugira ngo wicare aho ngaho utangire kugira nyakubahwa sibyo hari bamwe bikundiraza nyakubahwa ariko mu gihe wamwiyeretse yuko umubiri wawe mu by'ukuri uzi kuwitaho gerageza ugumye wiyiteho sibyo nawe mukobwa imyambarire yawe you know imitegurire y'inzu yawe you know gerageza ibyo bintu byose ushyiremo imbaraga kuko ni kimwe mu bintu bituma ingo nyinshi zisenyuka mu gihe abonye yuko utazi kwiyitaho yazajya hanze ajye gushaka abazi kwiyitaho mu gihe abona yuko utazi utari kumufata neza nk'uko wakagombye kuba umufata neza umutware w'urugo cyangwa se umukobwa wo mu nzu you know umudamu ibyo nabyo ni ibintu bigenda bihinduka so gumya wifate nk'uko wari umeze mbere ikindi ahangaha ntekereza gituma ingo nyinshi zisenyuka ni ukuba usimbuza umukunzi wawe ikintu icyo ari cyo cyose yaba ari umuvandimwe wawe yaba ari mama wawe papa wawe you know cyangwa se umwana wawe ya ndashaka kugira tena dusubire inyuma gatoya abantu bose ushaka kuba uri gushyira imbere kano kanya sibyo wibuke yuko uyu muntu mwamenyanye mbere yuko abo bantu babaho hari abadamu benshi usanga barangije kubyara sibyo ndabizi kubyara icyo ari cyo ndabizi urukundo umubyeyi agira ku mwana we ariko hari abantu bakabya ugasanga umwana mu by'ukuri niwe washyize imbere niwe wabaye byose umugabo nta kukimwitaho ibintu byose usanga umwana kandi uwo mwana n'uwo mugabo mufiteho uburenganzira ugashaka kumwereka yuko ni wowe ufite ibintu byinshi urukundo rwinshi ibintu byinshi
wibuke kuwa mwana yaje hari umuntu wabanje so ibi nabyo bikazana ibibazo byinshi cyane rero iyo wasimbuje mugenzi wawe umwana umuvandimwe cyangwa ikindi kintu hari nabandi baza noneho bafite ingeso simusiga ufite ibigare ibigare bikaza bikagushindura bigahindura urugo rwawe bigahindura ubuzima bwawe ukaba miserable kubera yuko wagendere muri ibyo bigare hari abantu benshi cyane ugenda usanga ko ntibanezerewe muri bo ntago bashaka kukubona yuko unezerwa cyangwa se ukurana n'uwo muryango wawe barakurura bakora uko bashoboye kose ntibabikwereka ariko bakuru uko bashoboye kose kugira ngo bagushyire hasi you know bazambye buri kintu cyose ikigare ni ikintu kitameze neza ukwiye kwirinda mu gihe ubona yuko wasunitse mugenzi wawe ntago muri gukora nka team ntago murimo muri kumwe usa nkaho uri kwidetasha kuri we kugira ngo ushyire kuri ba bantu uzi neza yuko bagukurura bashyira mu cyobo nta byiza bagushakaho ntago babikwereka kuko bakwereka inzira you know tujye muri boîte tujye gukora ibi n'ibi tujye ku you know uriya muntu ntacyo ari kukumarira reka nkwereke iyindi nzira ugomba guca kugira ngo ibintu bimere neza ntago ari urukundo bagufitiye ni ikintu ugomba gufungura amaso ukamenya yuko abantu ugendana nabo akenshi niba bataguhereza ibintu bikubaka uzamenye yuko bakurura bashyira hahandi bifuza kugira ngo bakubone santima zabo uburyo biyumva barashaka kugira ngo nawe uvive ubwo buzima ya so making a sure please urebe abantu ugendana nabo urebe yuko imibanire yawe ikubangamirana urugo rwawe maze ufata umwanzuro ikindi kintu ahangana nacyo gituma ingo nyinshi zisenyuka ni ukuba habaho kwihishanamo sibyo reka mbisobanure ahangaha dushobora kuba dukundana kano kanya sibyo singubwire uko ndi sinkubwire uburyo niyumva nkaba mbona hari ibikorwa ukora hariya sibyo ariko bikambangamira ariko nkavugana uyu muntu rimwe nzi neza yuko nitubana biriya bintu mu by'ukuri nzabihagarika kirengagiza yuko hindura umuntu ntago byoroshye sibyo ntago byoroshye na gatoya ntago uri imana kugira ngo ugende umushyindure mu gihe wabibonye ku nkubito ku ntangiriro yuko hari behavior umubonaho ariko utishimiye niho ufata umwanzuro ukavuga uti you know what ndabona uyu muntu tudahuje nta n'impamvu yo kugira ngo umezanye nawe ugafata umwanzuro wawe hakiri kare yeah so hari abantu rero bihishe bakiyambika uruhu rw'intama ariko nyamara siko bari so ibi rero iyo mubigejeje mu rugo ukigaragaza ukuri yeah birasenya cyane nk'urugero ahangaha ushobora kuba musohokana mujyana muri boîte you know munywa inzoga mukora buri kintu cyose ariko uvuga uti uyu muntu ndamukunda ndabona turyoshye ariko rimwe nitugera mu rugo agomba kwicara mu rugo akamera nk'abandi bagore akamera nka you know ibi n'ibi n'ibi nyamara uburyo wamwigaragarizaga bitandukanye n'uburyo ushaka kugira ngo abeho kano kanya yakujeho kuko yabonye ko hari ibintu muhuje hari kamere nyinshi muhuje you know noneho kuri wowe uti ibi bintu bigomba guhinduka urahindutse you know uramuhindukanye nyamara kuri we yaguhaye umutima we akwiyereka uko ari kuko yumvaga yuko ibintu bimeze neza yahari abantu rero bishushanya uko batari ibi bikaba intandaro yo gutuma ingo nyinshi zisenyuka bitewe n'uko kigeze kuvugisha ukuri ikindi ahangaha kuba utanyurwa ugahora ushakisha hirya no hino iki ni kimwe mu bintu nabyo nakubwira yuko bisenya ingo cyane hari ubuzima tubaho hari ubuzima twabayemo you know uyu munsi ugashaka ubuzima wabayemo kera ukumva urabukumbuye cyane ukumva ntabwo uri kunyurwa n'ibintu uri kubona kano kanya nibwo utangiye guca inyuma mugenzi wawe nibwo utangiye kubeshya kuko hari ikintu ubona yuko utarimo urafata neza cyangwa se kinyura umutima wawe ibi mugenzi wawe yabibona ya niho induru zitangira kuba
tumaranye ukwezi none utangiye kujya urara muri boîte why kuki uri kwigaragaza muri buryo kanokanye wowe mukobwa ukicara uti imusore ndabona afite gahunda ndabona afite inzu ndabona afite buri kintu cyose reka mwihomeho ariko hari umusore nzi twabanye neza wampaga yo kujya muri salo anjyanaga za Zanzibar anjyanaga mu Burayi nkorera buri kintu cyose nifuza azaguma ari aho ngaho rimwe na rimwe nimbona ibintu bitari kugenda neza nzajya nihinayo ngaruke iki urabona yuko ntabwo uri kubaka kugira ngo ukomeze urukundo rwanyu ahubwo ni ibibazo wazanye aho ngaho ni ibintu byinshi ubona yuko bitari kukunyura kuko warabeshye kuko iyo uza kuba uri sincere ukavugisha ukuri mu bintu wumva yuko ugiye gufata akaramata you know unyuzwe ariko kano kanya ntabwo unyuzwe you know uzasubirayo ujye gushakisha wa wundi waguhaga ya salon de coiffure waguhaga buri kintu cyose wifuza wowe mugabo nawe niba waragize ka kageso ko kuba ufata abakobwa bane batanu batandatu you know uyu munsi urabona ko utari kunyurwa peut-être yuko batari gukora ibyo wifuza ntabwo uri kunyurwa n'ibyo uhabwa ni nabyo bikaba intandaro yo gutuma ingo nyinshi zitandukana sibyo ya icyo nacyo ni kimwe mu bintu bituma ingo nyinshi zisenyuka kuba utanyuzwe n'ibintu uhabwa ni ikihe kintu rero kano kanya wakora kugira ngo ibi bintu ubifixing sibyo urabibona yuko wifuza usazana n'uwo muntu urifuza yuko urukundo rwanyu mu by'ukuri ruramba ntirusenyuke ikintu cya mbere ukwiye gukora ni uko wiga bundi bushya ukunda uyu muntu nk'uko wamukundaga mbere sibyo ugafata mind yawe ukayoza buri kintu cyose ubona yuko kitarimo kiragufasha mu gutuma ufocusinga kuri uwo mukobwa ukakivana mu mutwe wawe cyangwa uwo musore ukakivana mu mutwe wawe ukiga kumukunda bundi bushya iyo ukunda umuntu uvugisha ukuri ntabwo urangwa n'amanyanga sibyo wiyerekana ukuri utishushanyije sibyo so umwiha ukuri udashaka kugira ngo akubone mu rundi rwego so iga kwigaragaza muri ubwo buryo ibi bizatuma uyu muntu agira trust muri wowe bizatuma uyu muntu akwizera ndetse akabona n'impinduka nyinshi muri wowe kuko wamukunze by'ukuri udashingiye ku kindi kintu icyo ni ikintu cya mbere ukwiye gukora ikintu cya kabiri ahangaha ukwiye gukora ni iki ukwiye kwiga kumenya kwihanganira iyo washatse guys nabize abasore benshi n'abakobwa benshi murankurikirana iyo wageze muri stage yo kuba washatse buri muntu wese azana umuzigo we n'undi akazana umuzigo we mugahuriza hano hamwe so ni ibintu byinshi cyane ni karakteri nyinshi cyane muba muhurije ahantu hamwe zitandukanye so iyo rero bihuye guys niki ugomba kwihanganira kuri mugenzi wawe uzasanga imyifatire yari afite kuri ubu ngubu itari yayindi so iga ikintu cyo kwihangana muri wowe niba yakweretse urukundo nyakuri mwereke yuko nawe kwihangana ubishoboye kandi no kumukunda bundi bushya uri tayari yo kubikora so kwihangana ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane mu gutuma urugo rwawe rukomera cyane rugakura umunsi ku wundi ikintu cya gatatu iga gutanga imbabazi ndetse unababarira ntazibana zidakozanyeho amahembe guys ibi bintu nubishyira mu bikorwa ukamenya yuko wakosheje cyegera mugenzi wawe ukamusaba imbabazi nakoze iki kintu naguciye inyuma ukabyemera ubihakane ushake kwijustifia imbere ye you know
ni kosa urabizi ko warikoze mwegera umubwire nago cinyuma yego nabikoze kandi bisaba imbabazi ndashaka kugira ngo ubinyemerere umpa mahirwe ya kabiri werekeye uko nahindutse niba ari ni telefone wifate madame cyangwa se uwo mugabo wanjye shyira muri toilette flashing you know your sim card cyangwa whatever werekeye uko nahindutse uriya muntu simushaka mu buzima bwanjye tena you know mwereke preve mwereke ibikorwa yuko bizahura n'amagambo urimo uravuga cha bugufi umusaba imbabazi icyo kintu nagikoze irinde kuba wa disikita niba uzi neza yuko wakoze iryo kosa kandi nawe wababajwe itegure kuba watanga imbabazi umwana w'Imana yavuze ati ubabarire bariya bari gukora biriya bintu kuko ntibazi ibyo bari gukora you know so nawe tanga imbabazi kugira ngo umutima wawe uruhuke kandi wakire uwo muntu mushyashya ukujeho kugira ngo yubakeho kugira ngo asenye ya nibyo bintu narimba afitiye kandi mbizeza yuko nubishyira mu bikorwa nta kabuza urugo rwawe uzamera neza kandi ruzakomera nizo nama narimba afitiye umunsi kandi nizera yuko mu by'ukuri hari uwo zirafasha uri aho hanze niba wishimiye video wibuke kuyiha thumbs up ibuka uyisangize n'abantu kuri Facebook yawe kuko hari abantu benshi b'ingeri zitandukanye bashobora kubona iyi mesaje kandi ikabafasha cyane mu ngo zabo tugira igitekerezo aho hasi niba hari icyo wifuza ko naganiraho ubutaha mu byerekeranye n'urugo mfite playlist y'ibintu byo mu rugo kububatse so niba hari ikindi wifuza ko nazaganiraho ubutaha ukinsigira aho ngaho nzakiganiraho murakoze cyane rero Imana ibarinde aho muri hose kandi mwubakire ku rutare rukomeye kuko nicyo kintu nabifuriza nicyo kintu nakwifuriza buri muntu wese ukurikirana icano yanjye ashaka kugira ngo mubeho mu mahoro mwubakire mu mahoro mukundane kuko mwabisezeranye mukibona na kunshuro yanjye bye.